Ubu turiho turasenga, ndiho ndasengera ya mvura, imvura. Ndiho ndasengera ya mvura kugira ngo Imana yo yonyine tubere ubwugamo. Kandi Imana yambwiye ko ngomba kubwira abantu ko bagomba gusenga bakaba maso kugira ngo Imana ibabere ubwugamo. Abantu rero nibasenge kugira ngo Imana y'amahoro ibabere ubwugamo, kuko imvura yo kugwa nta kizayibuza kugwa. Ariko twandiye nari ndiho nsenga ngira ngo Imana ikureho iriya mvura, kuko imvura Hanyuma uvuze ku kintu kijyanye n'icyorezo. Ese yaba ari iki cyorezo twese turi kubona hano mu Rwanda, ko hari icyorezo gihari mu minsi yashize cyari kiri gushaka kuzamura umugara cyane? Nacyo twarasenze, Imana irimo iragenda igabanya, Imana irimo iragabanya ubukana, Imana irimo iragenda igabanya ubukana bwabyo. Buriya Satani ntatwishimira, ariko Imana yonyine niyo igomba kuturinda kandi ikaturengera. Ubukana bwacyo rero nkeka ko hamwe no gusenga bwaragabanyutse rwose, bwaragabanyutse, ndizera ko bwagabanyutse. Abantu rero badufashe dukomeze dusenge, kuko uko byari bimeze ndatekereza ko atari ko bikimeze, kuko amakuru Gatoya, yenda turi kugana ku musozo. Ese birakwiye ko abahanuzi bajya hariya, haba kuri social media, haba mu byumba, uretse ko bitakinabaho cyane, ni byiza ko umuhanuzi agenda hariya agahanura ubuhanuzi buhahamura abanyarwanda, bumvisha ko mbese abanyarwanda ari bazagira ibyago, abanyarwanda bazabaho nabi, abanyarwanda bazahura n'ibibazo, ugasanga arabihoza mu kanwa ke, ndetse byaba na ngombwa akanagusha ku gace runaka ngo abantu batuye aha n'aha, ngo uku n'uku? Mu by'ukuri ibi bintu birakwiye? Biba bivuye ku Mana, nkamwe mushobora gusenga yenda mukagira iyerekwa? Ntabwo. Aguhora hafi, azakurinda, komera, ihangane. Basuhuze kandi tubifurize amahoro y'Imana aho muherereye hose, abari mu gihugu ndetse n'abari hanze yacyo. Mwese uko mudahwema kubana natwe, mugubwe neza kandi mugubwe neza cyane. Nk'uko mubibona kuri kamera zacu rero, twongeye kugira umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana Mugabe, nyuma y'iminsi arwaye, nyuma y'iminsi ameze nabi, ariko turashima Uwiteka ko twongeye kumubona. Uraho neza, Mugabe? Muraho neza. Yesu ashimwe. Yesu nahimbazwe. Amakuru y'iminsi? Amakuru ndaho. Njya nkunda kuvuga ngo amakuru y'iminsi, kandi nsanzwe mbizi wari umaze iminsi urwaye, ariko ndishimye ko nongeye kukubona uri amahoro. Namaze iminsi ndwaye, nubwo atari nubwo ntarakira neza, ariko uko biri kose ndaho, ndashima Imana. Reka ngusabe kugira ngo rero usuhuze abakunzi bacu kuko bari bagukumbuye, nurangiza usenga Imana, ubundi twinjire mu kiganiro. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu. Amahoro y'Imana nabane namwe. Imana nziza, Imana y'urukundo, Imana idukunda, turagushimye, turaguhimbaje ko wabanye natwe mu bihe byose utambutse, ukomeza kutugira neza, kandi ikiruta byose ukomeze kubana natwe muri byose. Dushyigikire inshuti zacu, dushyigikire aho ziri hirya no hino, abarwayi bakize mu izina rya Yesu, abarushye nabo batabare, kandi Mwami abaduha ibyifuzo byose ubaze ukwifuza kwabo. Ngaho kubana natwe muri uyu mwanya turi imbere yawe, dushyigikire, tugire neza, tukugireho umugisha. Ngaho turasenze kandi turizeye ko ubikoze mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Urakoze cyane ku bw'isengesho ryiza uduhaye. Abantu benshi bari bamaze iminsi bafite amakuru y'uko warwaye, ariko nk'uko twari twabiberetse nyine, tukabereka ko urwaye, ndagira ngo noneho baganirire urugendo rwawe uko rwagenze kuba uyu munsi wa none. Ugihumeka umwuka w'abazima, ushobora kwicara ku ntebe, kuko nimba mwaradukurikiye mwabibonye neza ko ubushize twakoranye ikiganiro aryamye mu buriri adashobora kweguka, ariko uyu munsi wa none yashoboye kwicara ku ntebe, ndetse ndabona anabyibushye ameze neza. Kugira ngo yenda bamenye uko byari bimeze, ese waje kubona uburyo bwo kwivuza? Ese byagenze gute? Kare. Yego, murakoze. Nagiye mbona uburyo bwo kwivuza rwose, ndivuza. Uko biri ndumva ndaho, uko biri kose ndimo ndoroherwa. Nshima rero no gushima Imana, nshimira n'abantu bagiye bamba hafi. Abo bose ndabashimira, kandi nshima n'Imana ko yagiye ibashoboza bakabana nanjye mu bihe nari ndimo by'uburwayi. Imana ibampera umugisha, uwagize icyo akora wese n'utagize icyo akora bose, Imana ibaha umugisha. Buriya muntu nawe impamvu aba atagize icyo akora ni uko ntacyo aba afite. Ariko ndashimira ababyeyi bambaye hafi cyane rwose, Imana ibaha umugisha. Ababyeyi bagiye bamba hafi cyane, banyandikira bambwira ati: "Dukomeje gusenga naho ntacyo dufite, ariko twizeye ko n'Imana nayo irimo kumva." Rero bose rero ndabashimira rwose, mwarakoze cyane, kandi Imana amahoro ikomeze kubampera umugisha. Nuko hanyuma umaze kubona uburyo warivuje, indwara yaje kuboneka ku buryo uyu munsi wa none wumva noneho indwara yakize, uhagaze neza? Haracyari urugamba, kuko hari n'ibyo kwa muganga badashobora kuvura. Barimo ndagerageza no mu Binyarwanda aho mwivuza. Umuntu umwe niwe wambwiye ati ubwa mbere arisuzumishije ntibabibona, ati: "Ngwino nkwereke." Abantu nako murabizi ubuvuzi, murabizi ubuvuzi bubaho, kandi burantekereza ko Imana itahabaye umwana w'umuntu nta kintu yakumarira. Uko biri kose birimo biragenda neza. Amagiripe yari arimo, malariya irimo, inkorora irimo, ariko ntabwo ari byo byonyine, hari n'ibindi. Hari n'ibindi bikomeye. Mboneraho no gutanga message y'abantu: abantu mwitonde, niyo yaba umunyamasengesho, niyo yaba iki, abantu b'iyi minsi ntabwo turi beza. Reka mvuge gutya, ntabwo turi beza, ntabwo turi beza. Umuntu aritwikira ijambo ry'Imana, akavuga ko asenga Imana, ariko mu by'ukuri buriya umudiyakoni yakoroga, umunyamasengesho yakoroga, umuvugabutumwa yakoroga. Abantu rero babe maso, babe maso, bakomere, bakomere. Ntabwo ibyera byose ari amata. Ntabwo ibyera byose ari amata. Mube maso rero, kuko hari igihe ushobora kwibwira ngo umuntu ni umudiyakoni, arimo aradiyakona mu nzu, mu rusengero, cyangwa se hari n'abonye bita protocole. Ntabwo abantu bose ariko bakorera Imana. Hari abantu basenga ariko bagasenga badakorera Imana, ahubwo bakora Satani yarabatumye kugira ngo bakureho abantu. Kandi ibyo biriho, birahari cyane. Ari nayo mpamvu Bibiliya yavuze ngo mureke ngo amasaka akurane n'urukungu. Ibiduhiga rero ntibizabura. Abaturwanya baracyakomeje. Niyo mpamvu rero tugomba kuba maso, tugakomera, tukaba maso, tugasenga, Imana ikajya inaduhishurira abagizi ba nabi. Abantu rero babe maso, abantu babe maso, dusenge, dukomere, dusenge. Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye, ariko hamwe n'Imana nizeye ko bizagenda neza. Niko bimeze, abantu b'Imana bakwiye kuba maso, kubera ko amazi si yayandi, ibigera byose ntabwo ari amata. Reka tugushe ku ntego, twinjira mu kiganiro. Ejo bundi twakoranye ikiganiro, wari ufite urupapuro wari wanditseho amayerekwa Imana yaguhaye. Hari mu iyerekwa ry'uko bagiye gufungura gereza ya Mageragere, ko hari abantu bagiye kuva mu igororero. Ndagira ngo nkumenyeshe ko rero hasohotse abantu benshi nk'uko wabivuze, barenga 2010, ariko umugabo witwa Bamporiki Edouard. Nawe yaratashye. Ukimara kubona ko ubuhanuzi bwawe busohoye mu gihe cy'ibyumweru 2 gusa, wiyumvisha ute? Message z'abantu zaje zivuga ngo iki? Dusangize kuri ako kantu. Ntabwo ujya ukunda kubivuga, ariko nyemerera udusangize kuri ako kantu ko wiyumvise n'ubutumwa abantu bagiye bakwandikira cyangwa baguhamagara bakubaza uko byari bimeze. Murakoze. Abantu bagiye bampamagara, nubwo ntabashaka gufata telefone, benshi baranyandikiye n'abampaye ikiganiro cy'abagiye gufungwa, cy'abandi barekuwe. Nabyakiriye neza, kuko buriya ntabwo twifuza ko duhanura ibibi ngo bisohore gusa, ahubwo twifuza ko ibyiza ari byo bisohora. Ni byiza rero, nabyakiriye neza. Hari na muramu we wampamagaye, arambwira ati: "Rwose Imana iguhe umugisha," ati: "Muramu wanjye bamurekuye." Ndashima Imana rero ko ni ukuri ibyiza nabyo birimo bisohora. Hari n'abandi rero nabo bagiye gutaha. Imana imwe yatanga imbabazi, Imana imwe yatanga imbabazi. Hari n'abandi bagiye gufungurwa bari hirya no hino, haba mu bihugu bitandukanye. Abantu babe maso gusa, basenge, ariko nanone bamenye ko niba Imana itanga imbabazi, ushobora kuba waba uri muri gereza utihannye, utakijijwe. Imana rero irashaka abantu bakizwa muri ibi bihe, kuko turi mu bihe bya nyuma, kandi ibihe turimo ni ibihe bikomeye. Ni ibihe bikomeye. Abantu babe maso rero, abantu babe maso, basenge, basenge, babe maso. Kandi ikindi nagira ngo mbabwire ko muri iyi minsi hari impfu nyinshi, hari uburwayi butunguranye, hari uburwayi bugize bute. Abantu barimo barataha ari benshi. Abantu nibasenge, babe maso. Iyo Imana ivuze ngo itanze imbabazi, ntabwo ari ukuza ngo widagadure, wigire mu nzoga, wigire mu bindi, ahubwo abantu nibaze babe maso, basenge Imana. Basenge Imana, babe maso. Buriya Imana igira inzira nyinshi. Hari igihe yaba igize ngo uve muri gereza, uze uvuge ubutumwa bwiza no hanze, uze wihane, usabe Imana imbabazi, kuko ibihe turimo ni ibya nyuma. Imana rero irabwira abantu ngo nibihane, bihane, kandi ikindi bakomeze gusenga, kuko ibihe ni ibya nyuma turimo, ibihe birarangiye. Message rero abo mwandikire natanze Eduwari, nanjye narishimye cyane, shima n'Imana ko yatashye. Ndumva ari ibyo ngibyo rero. Imana ibahe umugisha ku bariho bataha. Imana ibahe umugisha, kandi mukomeze musenge, mukomeze musenge, kugira ngo Imana y'amahoro ikomeze kwitamurira, ikore n'ibindi. Nabonye umukunzi mwiza, yarankunze ntamuzi, yamfatishije umugozi, ari rwo rukundo rwe. Izo ngoyi ze zanteye kuba imbata ye rwose, ngenduwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose. Ngenduwe. Ngenduwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose. Nabonye. Nabonye umukunzi mwiza, kera yarampfiriye, yaranguze. Yaranguza mu bugingo, nawe yaranyihaye. None rero, none ibintu mfite byose ntabwo nkibigundira, ibyo ntunze nanjye ubwanjye n'iby'uwo. Ibyo ntunze. Ibyo ntunze nanjye ubwanjye nibyo uzi. Nabonye. Nabonye umukunzi mwiza, byose arabishobora. Ajya ndinda. Ajya ndinda akaga kose mu nzira ijya mu ijuru. Kumuhanga. Kumuhanga amaso iteka bizankiza intege nke, shira ubwoba, shira ubute, nyuma nzatabaruka. Shira ubwoba. Shira ubwoba, shira ubute, nyuma nzatabaruka. Haleluya. Amin. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Uririmbye aririmba neza ngo nshire ubwoba, nshire ubute, ngo nyuma nzatabaruka, ngo nabonye umukunzi mwiza, byose arabishobora, niwe ujya undinda akaga kose mu nzira ijya mu ijuru, ngo kumuhanga amaso iteka bizankiza intege nke, ngo nshire ubwoba, hanyuma nshire ubute. Imana ishimwe cyane. Amen. Ku kindi giterane aravuga ngo nabonye umukunzi mwiza, byose arabishobora. Ni umukunzi mwiza, niwe ushoboye byose. Ngo none ibintu ntunze byose nanjye ubwanjye ni ibyo umucunguzi. Imana ishimwe cyane. Amen. Abantu bagomba kumva ko ibyo dufite, ibyo dutunze byose ari iby'uwo mucunguzi. Imana tugire neza kandi duhane umugisha. Nuko hanyuma rero ntabwo ari ibyo gusa, twagiye tubona ibintu byinshi wagiye uhanura bigasohora. N'ubu ngubu rero nta kabuza ntitwabura kuguhereza umwanya kugira ngo uvugire Imana, ukorere Imana, ukore umurimo w'iyaguhamagaye. Ni byiza ko mu bintu byose ari ugusenga kugira ngo ibibi bihagarare, ariko nanone ibyiza bisohore. Ariko ibibi nanone hari igihe Imana yemera ko biba kugira ngo birushirizeho gutuma abantu bubaha Imana. Niyo mpamvu twabonye uvuga ugiye gupfa, uzwi agapfa, hari n'ibindi byinshi twagiye tubona. Ariko uyu munsi turizera neza tudashidikanya ko Imana iri kumwe natwe. Reka noneho njye naguhereza umwanya utuganirire ku cyo Uwiteka yashyize. Ni byiza, birakwiye ko abantu bakomeza gusenga, n'ibyiza bigasohora. Ntabwo ari ngombwa ngo ibibi bisohore gusa, ni ngombwa ngo n'ibyiza nabyo bisohore. Abantu rero bakomeze babe maso, dukomeze dusenge kugira ngo ibyiza nabyo bigire gute? Bikomeze gusohora, hagire n'ibivaho, Imana ireme ibindi bintu bishya. Ahubwo turiho turasenga, ndiho ndasengera ya mvura, imvura, ndiho ndasengera ya mvura kugira ngo Imana yo yonyine tubere ubwugamo. Kandi Imana yambwiye ko ngomba kubwira abantu ko bagomba gusenga bakaba maso kugira ngo Imana ibabere ubwugamo. Abantu rero nibasenge kugira ngo Imana y'amahoro ibabere ubwugamo, kuko imvura yo kugwa nta kizayibuza kugwa. Ariko twongeye nari ndiho nsenga ngira ngo Imana ikureho iriya mvura, kuko imvura hari imvura iza igasenya amazu, ikangiza byinshi. Buriya n'imvura n'umuvu iyo uje utwara abantu. Utwara abantu. Ndibuka rimwe mu mwaka washize wa 2022 imvura yigeze kwica abantu hariya Kimisagara. Imvura yishe abantu Kimisagara. Hari n'uwo bakuye mu ntuza, muri rigori mu gitondo, ba bandi bagenda basakuma imicanga, baramubona. Urumva rero Muri imvura Mpazi. ntabwo ari nziza. Urumva rero imvura ntabwo ari nziza. Abantu nibabe maso, babe maso, dusenge. Kandi ikindi nabwira abantu ni uko bagomba guhumuka, bagahumuka, bakumva ko Satani nawe ariho arakora. Satani ashobora gutumaho umuntu ukagira ngo ariho arasenga Imana koko, ariko nagira ngo mubwire ko ntabwo byoroshye, birakomeye. Abantu babe maso rero. Babe maso, babe maso, basenge, basobanuza Imana. Niko bimeze. Abantu babe maso. Hanyuma message mfite nanone ikomeye, navuga ngo ikomeye, ariko message y'abaganga, ni abaganga bari mu gihugu cyacu, bari mu bihugu byo hanze, basenge cyane. N'utazi gusenga byinshi, n'utazi gusenga byinshi, kuko birakomeye, birakomeye. Abaganga mube maso, natwe dukomeze tube maso, dusenge, kuko ntabwo byoroshye. Urugamba ruracyari rwo gusenga. Abantu rero bakomeze babe maso kugira ngo Imana y'amahoro iturengere kandi duhagarareho. Imana iturengere, duhagarareho. Iyi message rero ndiho mvuga ikomeye cyane, ni uko Imana igiye guhagarara kuri Afurika. Imana igiye guhagarara kuri Afurika, kuko hari icyorezo cyari kigiye kuza gikomeye cyane kireba Abanyafurika. Kugira ngo rero mbwire abantu ko Imana yambwiye ko icyo kintu gikuyeho, igikuyeho, igikuyeho, kuko Afurika yari igiye gutsindwa neza neza ikibagirana. Ariko Imana yambwiye ko hari ibindi bintu bishya iremye, iremye, ikuyeho. Hari ibintu Imana iturengeye, ikuyeho, byari bigiye guhitana ubuzima bw'Abanyafurika. Imana rero yambwiye ko ibikuyeho, ngo dukomeze dusenge, dusenge, n'uwicaye ntiyicare, dukomeze dusenge kugira ngo Imana y'amahoro iturengere. Ikindi ni ukuri abantu basenge, kuko imvura iragwa, iragwa. Abantu badasenga imvura iragwa. Abantu babe maso, basenge kugira ngo Imana y'amahoro iturengere. Ndumva ayo message mfite. Hanyuma uvuze ku kintu kijyanye n'icyorezo. Ese yaba ari iki cyorezo twese turi kubona hano mu Rwanda, ko hari icyorezo gihari mu minsi yashize cyari kiri gushaka kuzamura umugara cyane? Nacyo twarasenze, twarasenze, Imana irimo iragenda igabanya, Imana irimo iragabanya ubukana, Imana irimo iragenda igabanya ubukana bwabyo. Buriya Satani ntatwishimira, ariko Imana yonyine niyo igomba kuturinda kandi ikaturengera. Ubukana bwacyo rero nkeka ko hamwe no gusenga bwaragabanyutse rwose, bwaragabanyutse, ndizera ko bwagabanyutse. Abantu rero badufashe dukomeze dusenge, kuko uko byari bimeze ndatekereza ko atari ko bikimeze, kuko amakuru yo mba nyafite ntabwo mba afite ari ayasanzwe. Ndavuga amakuru yo ku Mana ko hari icyo urugero cyari kiriho byaragabanutse cyane kubw'iki cyorezo. Abantu rero dukomeze dusenge, kuko gusenga ni ubuzima. Nta handi twabonera ibyiza keretse mu gusenga, kandi nzi ko Imana hari ikintu irimo gukorera abantu bayo. Nta kintu Imana irimo gukorera Abanyarwanda, nta kintu Imana irimo gukorera Afurika. Gusa mube maso, dukomeze dusenge. Mu minsi yashize wari wavuze ku muntu uvuga ko ari umukozi w'Imana kandi atari we, wirirwa kuri social media. Sinzi niba. Wari wavuze ati: "Nabyumva arabimenya." Sinzi niba yenda umwuka wawe waramusanze akaba yarabimenye, kuko akaba yaraguhamagaye, nibuze akaba yarashoboye guca bugufi kugira ngo Imana ibashe kumubabarira. Sinzi niba yarampamagaye, kuko urumva nari ndwaye imeze nabi, ntabwo nabashaga kuvugira kuri telefone. Ashobora kuba yarampamagaye cyangwa se ashobora no kuba atarampamagaye, kuko abantu bamuhamagaraga ntibambone ni benshi. Ariko ndatekereza neza ko aho ari hose nawe ariyumva kandi ariyizi. Ntekereza ko rero nawe icyiza cyaba cyiza ni uko yakisubiraho, akareka gushyushya inkuru z'ibyabaye n'ibitabaye, akareka kuvuga ibyo abonye byose. Yarega buriya hari n'igihe n'umuntu nawe yiha agaciro. Nyakubahwa Perezida wacu nawe ujya uvuga ngo umuntu niwe wiha agaciro. Uriya utiha agaciro nta n'undi wakaguha. Sintekereza ko uri umuntu w'umugabo wubatse, ufite abana, ufite urugo, ejo ukajya ukumva ari ku rubuga nkoranyambaga nk'uru nguru, araseka, arashimishwa n'ibibi byabaye, nta cyiza kimushimisha. Ubwo icyiza ndavuga icyo Imana iba yavuze, ahubwo agashimishwa n'ibibi gusa byabaye ku bandi, agashyushya inkuru za bagenzi be. Ntabwo rero Imana ibikunda. Abantu rero nibiha agaciro, abantu ntibamenya kwiha agaciro, kuko ngo utiha agaciro ntawakaguha. Umuntu niwe wihesha icyubahiro, umuntu niwe wihesha kubana n'abantu neza, akabana n'abantu amahoro. Ntekereza ko rero ntabwo ari byiza pe, ntabwo ari byiza kuba wubatse, kuko ntabwo wubaha abana uburere bwiza. N'aho ugeze baravuga ati: "Dore se w'aba bana." Hari ikintu bita umuco, abantu umuco barawutaye, bamaze guta umuco neza neza. Nta musaza ukibaho, nta musore ukibaho, nta nkumi, nta mugore ukibaho. Abantu rero bareke guta umuco. Si uko bose ariko bameze, bitaba nka bya bindi mu mukobwa umwe ugatukisha bose, ntabwo ari bose. Hari abamama beza biyubashye, hari abakobwa biyubashye, hari abasaza biyubashye, hari abagabo biyubashye, hari n'abagabo n'abasore biyubashye. Ntabwo abantu bose rero ariko bameze, ariko cyane cyane abo ku mashusho media bashyushya inkuru, bavuga ibipfuye amaso kandi barangiza bakavuga ngo barimo baratanga ubutumwa bwiza bw'Imana. Ndareba rero ngasanga nta butumwa bafite. Ngasanga nta mbuto berera abantu, kuko buriya nyankunda kubwira abantu nkawe ni mujye mwera imbuto, kugira ngo bakumva ko ari imbuto zisanzwe, amaronji, iki. Ntabwo ari kwemeza, ni imbuto zikwiriye abihannye. Mu gihe rero uzabona umuntu ariho ashyushya inkuru, ashimishwa n'ibibi gusa, nta cyiza cyamushimishije, ngo avuge ati: "Wenda reka nishimire ko Bamporiki yatashye, wenda reka nishimire ko hari Abanyarwanda bakoze ibyaha bagasaba imbabazi, bakihana, bagataha." Ibyo ntibimushimishe, aho bagashimishwa no kwiruka inyuma y'umuntu wagize ibibi yakoze. Ntabwo ari byiza rero, ntabwo ari byiza. Abantu ntibige kubaho, kandi bijye kubaho neza, bijye kubaho mu mahoro, bijye kubaho bakundanye, bijye kubaho bafite urukundo, kuko ntekereza ko nitugira urukundo, twagize urukundo, burya n'ubukene ntibwabaho, kuko twagize urukundo twafasha umukene, twagize urukundo umukene yagira ibyago tukamwegera, nagira ibyago ukanyegera, nagira ibyago nawe ukanyegera, wagira ibyago nawe nkakwegera, nawe ukanyegera. Abantu rero nibagira urukundo, nibagira urukundo, kuko nuvanga urasenga nta rukundo ugira muri wowe, bizaba ari ukuruhira ubusa. Bizaba ari ukuruhira ubusa. Nushaka unkunde, nanjye nkukunde, n'abandi twese dukundane nk'Abanyarwanda, dukundane, twubahane, twuzuzanye muri byose. Ibyo ni byo Imana ishaka. Nidufatanyiriza hamwe gutyo muri rwa rukundo rwacu, tuzasenga, kandi nzi ko Imana ibyo byose turiho tubona ari ibibi, Imana yacu igomba kubikuraho. Ariko abantu ntibigire kugira urukundo muri bo. Abantu ntibijya kugira urukundo. Umubyeyi agirira abana urukundo, abana bagirira ababyeyi urukundo, mbese uwo muturanye mugirira urukundo. Nicyo ngicyo nicyo Imana ishaka. Imana ishaka urukundo mu bantu, kuko rero hari urukundo. Cyane cyane nko mu ngo, ndaza kubivugaho, nayo mfite message yo mu ngo. Ariko cyane cyane abantu ntibahuza imitima, bagakundana, bagahora bakaganira ibyiza, ntibahure kuganira ku bantu runaka ngo basebanye. Imana nzi ko izatugirira neza. Imana ishimwe rero kuri message ngiye gutanga ijyanye n'ingo. Ubushize abantu bari bagiye bampa icyifuzo cyo gusengera ingo zabo n'imiryango idahuza. Ndagira ngo mbabwire ko ibi byose Imana igiye kubikuraho. Imana igiye kubaka ingo z'abantu. Nawe wabonaga ko urugo rwasenyutse, nawe wabonaga ko bitashoboka, ndagira ngo nkubwire ko Imana y'amahoro, Imana yacu idukunda, igiye gukuraho ibyo. Imana igiye gutanga urukundo, abantu mwongere muhure, muganire. Famille zatandukanye kubera urwango zongere zihure. Ingo ziriho zisenyuka zitameze neza, namwe muduhamagare tubasengere. Ngira ngo nimero murayizi. Muduhamagare tubasengere kugira ngo Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi ikomeze kubagirira neza. Abantu rero mukomere cyane kandi mukomeze gusenga, mugire urukundo, mugire kubahana mu rugo. Umwana yubaha umubyeyi, umubyeyi yubaha umwana. Umubyeyi akunda umwana. Akunda umwana. Umwana yubaha umugore akunda umubyeyi. umugabo, umugabo akunda umugore. Umukazana yumvikane na nyirabukwe. Ikindi nshaka kongera kuvuga ni ku bintu bijyanye n'ubusambanyi. Ugasanga umuntu arubatse, akagenda akajya gusambana n'undi mugabo, cyangwa se umugabo akagenda akajya gusambana n'undi mugore kandi arubatse, afite urugo. Ntabwo ibyo bintu Imana ibishaka. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo igiye kubahana yihanukiriye. Nimushaka mwihane, nimushaka musabe Imana imbabazi, kuko Imana y'amahoro igiye kubahana, igiye kubahana. Igiye kubahana. Mwihane, musabe Imana imbabazi. Kandi ndagira ngo mbabwire ko ibihe turimo ari ibya nyuma. Imana ije gutabara umuntu wasenze, umuntu utarivuguse mu byaha. Ndagira ngo mbabwire ko Imana ije kubatabara. Imana ibahe umugisha. Numva ariyo message nari mfite. Yego, iyo ni message nziza, kandi cyane cyane urumva ko ari message iganisha ku gakiza. Niba umuntu yubatse, ni gute ashobora guta urugo akagenda akajya gusambana? Cyangwa se nubwo ataba yubatse, ni gute adashobora kugira imbaraga zo kwihangana kugira ngo arindire uwe, cyangwa arindire igihe azubakira urugo, akabirengaho akabikora, kandi byitwa ngo ni umurokore? Ibyo rero ntabwo ari byiza, ndetse ntibinanezeza Imana habe na gatoya. Yenda turi kugana ku musozo, ese birakwiye ko abahanuzi bajya hariya, haba kuri social media, haba mu byumba, uretse ko bitakinabaho cyane, ni byiza ko umuhanuzi agenda hariya agahanura ubuhanuzi buhahamura abanyarwanda, bubumvisha ko mbese abanyarwanda ari bazagira ibyago, abanyarwanda bazabaho nabi, abanyarwanda bazahura n'ibibazo, ugasanga arabihoza mu kanwa ke, ndetse byaba na ngombwa akanagusha ku gace runaka ngo abantu batuye aha n'aha, ngo uku n'uku? Mu by'ukuri ibi bintu birakwiye? Biba bivuye ku Mana, nkamwe mushobora gusenga yenda mukagira iyerekwa? Ntabwo. Reka nkunda kubwira abantu kenshi ngo ntibajye basobanukirwa. Aribyo nababwiye ngo mureke urukungu bakurane n'amasaka. Ntabwo abantu bose nababwiye ko atari ko bavuga Imana, atari ko bavugira Imana. Ibyo byose rero habamo n'abicantege. Nyine benshi bagiye babibona. Abahura n'urugamba ni benshi muri uru rugendo. Abavuga Imana by'ukuri bahura n'urugamba rukomeye muri uru rugendo rwo gusenga, uvuga Imana yagutumye. Hari n'abandi rero bavuga Imana itabatumye, ahubwo batumwe na Satani, kuko nawe arakora kandi afite n'abahanuzi baguhanurira 60% bigasohora. Arahari. Abo rero barimo nibo bagomba gusebya, bakumva ko u Rwanda rwacu nta mahoro rwagira, u Rwanda rwacu bakumva ko rutahuza n'andi mahanga, ndetse bakumva ko twahora muri ibyo ngibyo byo guhora. Abantu bafite imitima yabo ihora ihagaze, barahari abantu bashaka guhahamura abantu. Ariko ndumva RIB yagakwiye gukurikirana abo bantu, ikabakurikirana kuko abantu bamaze gutera Imana umujinya. Abantu bamaze gutera Imana umujinya. Nta umuntu uhahamura abantu, ntabwo nanjye ntabwo nemera ko Imana yamutumye. Kandi ugasanga bimazemo nk'umwaka, imyaka 2, ari uguhinda gusa, kubera ko yifitiye confidence yo kuvuga, kuko azi ko avuga ijwi rye rikagera kure, agahita afatiraho kugira ngo abonereho guhahamura Abanyarwanda, abumvishe ko bari mu gihugu cy'ibibazo, abumvishe ko bari mu gihugu kizagira ibibazo. Ngewe buranjya mbireba, cyokoze nkamwe musenga, mujye musenga yenda nigusa. Umpaye umukasi ukampa n'urushinge, burya nahitamo urushinge, kuko urushinge ruteranya ibitandukanye, ariko umukasi utandukanya ibintu. Ibintu. Njyewe rero ngomba kuba nk'urushinge, kuko ndiho mvugira Imana yanjye, nkateranya ibitandukanye. Ntabwo rero ngomba gutandukanya ibintu cyangwa abantu. Ntabwo ngomba gutandukanya abantu. Tugomba kuba nk'urushinge. Abanyamasengesho n'ukuri basenga Imana, ubundi dukwiye kuba nk'urushinge ruteranya ibitandukanye. Abantu rero babe maso, dusenge, tube nk'urushinge. Uru rushinge ni rwiza, ruteranya ibitandukanye. Yego, reka twohe rero ku kugucura umwuka cyangwa se kukunaniza bitewe n'uko utari wakira neza, ahubwo dushimire abantu bagize icyo bakora ku buzima bwawe n'abarambuye ikiganza cyabo cyangwa bagakora mu mufuka wabo kugira ngo ubashe kubona uburyo bwo kwivuza, ndetse n'abagusengeye, n'abakwihanganishije, ndabizi ko bahari. Ndagira ngo abenshi bagiye banaca mu gikari nanjye bakabimbwira, bakamvugisha. Abo bantu turabashimiye kubw'urukundo rwabo ndetse badahwema kutugaragariza. Reka rero ngusabe kugira ngo nimba ufite ikindi wongeraho cyongereho, niturangiza gusenga Imana. Ikintu nakongeraho mbwira abantu bariho bamfasha, bakomeje kumfasha, bariho bamfasha, icyo nababwira ngo Imana y'amahoro ibampere umugisha, kandi ndabakunda. Nongere mbisubiramo, ari uwagize icyo akora n'utagize icyo akora, n'abanyandikiye bakambwira ati turiho turagusengera, ndagira ngo mbabwire ngo Imana y'amahoro ibampere umugisha. Umuririmbyi niba waririmbye aravuga ngo aho data na mama batabaye, ngo warahabaye Imana urandengera. Buri umuntu wese agira icyo akora ari ukubera ko ari Imana yamukozeho. Ndashimira Imana cyane rero, nihaye amashimwe iri mu gihugu cyo mu ijuru byumve, n'abamfashije bose, Imana y'amahoro bakomeze bashyigikire, subize aho mwakuye. Mbese Imana ibampera umugisha mwinshi, nubwo urugamba rugikomeje, ariko Imana y'amahoro ibampera umugisha, kandi mukomere, nawe Imana izabatabara. By'umwihariko hari umubyeyi umwe, ariyizi. Hari umubyeyi umwe nshaka kugira ngo yumve ko tubivugiye ahangaha. Imana ni ukuri muha umugisha kubw'urukundo, kubw'ishyaka ry'umurimo w'Imana, kubwo gukunda umukozi w'Imana Mugabe. Ni ukuri Imana iguhereza umugisha. Hanyuma rero ongera utambutse nimero ya telefone, nurangiza usenge Imana. Nimero yanjye ya telefone ni 0782969741. Abantu rero badukurikira bihangane, nari maze iminsi natanga ikiganiro kubera uko nari meze, ariko ni ukuri nimukomere, kandi nizeye ko Imana ihari ikigiye gukora. Mukurikirane ikiganiro neza, gifite ubutumwa, kuko gifite ubutumwa. Abaganga mugikurikirane. Namwe kandi Imana yagiriye neza mukava muri gereza, mugikurikirane. Imana y'amahoro ibagirire neza. Reka dusengera mu izina rya Yesu. Uri Imana nziza, uri Imana yo kubahwa, uri Imana ishoboye byose, idashoboye ikintu kimwe. Aka kanya twari kumwe nawe tuvuga imirimo n'ibitangaza abakozi, ari abadufashije, ari abakidufasha n'ubu ngubu. Mu izina rya Yesu Kirisitu ndabasengeye. ngo bagirire neza. Ijambo ryawe tubwira neza ko imirimo y'abera izibukwa, ngaho ari bashyigikira bajye neza bakugireho umugisha. Turasenga kandi turizeye kubidukorera mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Ntabwo uzashira.